Twongeye kubasuhuza mwese abakurikiye Iriho Family TV. Uyu ni wa mwanya tuganira ijambo ry'Imana, tukaba tugiye gukomeza cya cyigisho cyacu cyitwa gusenga. Iki ni igice cya kabiri. Nk'uko bisanzwe muri kumwe na mwene Iriho Jean Marie Vianney. Reka tubanze twiragize Imana. Uwiteka Mana iri mu ijuru kandi Imana ikomeye, Imana yaremye ijuru n'isi, Imana Yehova, Imana Rugira, Imana nyir'ubutware bwose n'ububasha bwose. Turagushimye kuko twemereye kongera kuganira kuri iri jambo. Mwuka wawe wera nazabane natwe kandi adushoboze, ubane nanjye uvuga kandi n'umuntu wese wumvira ijambo rigira icyo rimara mu mutima we. Byose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze cyane. Nk'uko ubushize ku babyibuka twaganiriye ijambo ryitwa gusenga, twibanze cyane ku gusobanura gusenga icyo ari cyo. Tubona ko gusenga ari igikorwa cyo kuramya gihuza ibikorwa byinshi dukora kugira ngo tubashe gusabana n'Imana, tubashe kugirana ubumwe nayo. Tubona ko ibyo bikorwa byose dukora kugira ngo tubashe kubana n'Imana, dusabana nayo, tuvugana nayo. Ibyo bikorwa byose, urwo ruhurirane rw'ibikorwa dukora ari rwo twita gusenga. Ni nayo mpamvu twabonye ko abantu bashobora gusenga mu buryo butandukanye bitewe n'uko buri muntu wese abyumva, cyane cyane ko kwizera kwacu kuba gutandukanye. Buri muntu wese akenshi yegera Imana uko kwizera kwe kungana. Twabonye ko abantu akenshi aribo bakenera gusenga kuko aribo bafite amarangamutima batera kumva bakeneye Imana, ariko tunabona ko hari ibintu byinshi bisengwa bitewe n'imyizerere y'uduce tw'ahantu bitandukanye. Twabonye ko hari abasenga ibyaremwe, abandi bagasenga ibishushanyo, abandi bagasenga ibibumbano, abandi bagasenga imyuka mibi, ariko tuvuga ko twebwe tugiye kuganira ku gusenga Imana yo mu ijuru yaremye ijuru n'isi, Imana Yehova, Imana ishobora byose, Imana twizera ko iri hejuru y'ibintu byose bigaragara n'ibitagaragara. Iyo ngiyo rero niyo twavuze ko tugiye kuganira uburyo bwo kuyisenga, kuko abantu bayisenga mu buryo butandukanye. Hakabamo n'abayisenga mu nzira mu buryo batakagombye kuyisengamo, kandi iyo uyisenze mu nzira, iyo uyishakiye mu nzira itarimo, bivuze ko utayibona. Niyo mpamvu nshaka ko tuganira tugahugurana kuri iki kintu cyitwa gusenga Imana, kuko urumva uramutse usenze ugasenga ntuyibone, gusenga kwawe kukaba kubaye impfabusa. Kandi kuba bizi neza ibikorwa byose byo gusenga biravuna, akenshi bisaba kwitanga, bisaba kwigomwa ikintu runaka. Nitwinjira neza mu buryo bwo gusenga tuzabona ko hari igihe bisaba ko umuntu areka no kurya ibiryo, kandi muzi ko ibiryo bifite icyo bimaze ku mubiri w'umuntu, kugira ngo abashe gusabana n'Imana. Icyo gihe tuvuga ko yasenze amasengesho yo kwigomwa ibyo kurya. Tukabona ko hari abandi bisaba ko bitarura ahantu bari bakajya kwishakira ahantu kure. Hari abajya mu misozi, mujya mubyumva, hari abajya mu mazi, hari abajya mu buvumo, ahantu hashobora gushyira risike ubuzima bw'umuntu. Ariko umuntu akavuga ngo bitewe n'ukuntu numva nkeneye Imana, ndajya aha hantu ntitaye ko ari kure, ntitaye ko nshobora kuhahurira n'ibibazo. Ibaze kujya gusengera mu gihuru. Mu bihuru habayo inzoka, habamo inyamaswa, ariko ukumva bitewe n'uburyo ushaka mu Imana ukumva wajyaho. Iyo wanyuze rero mu nzira utari buyiboneremo, izo mvune zose wagize usanga mu by'ukuri wavunikiye ubusa. Aho rero ukabura hahombeye. Uyu munsi tugiye kwibanda ku buryo, ntabwo twinjira cyane mu buryo bwo gusenga, ahubwo tugiye kuganira wowe muntu usenga wakagombye kuba uri muntu ki ushaka kuganira n'Imana. Wowe usenga, wowe ushaka kubona Imana, uri muntu ki ushaka kureba Imana? Ese ni umuntu uwo ari we wese wasenga Imana ikamwumva akabonana nayo? Hari uwo muzagana akubwira ati ngiye imbere y'Imana, undi ati mvuye imbere y'Imana. Ushobora kumubaza se iyo Mana mwabonanye? Hari uwakubwira ati twabonanye, n'uwakubwira ati ndumva ntabizi neza, cyangwa se njye nayibwiye gusa. Ubushize twaravuze ngo ntabwo gusenga ari ukuvuga amagambo gusa ngo uyibwire ubundi wigendere. Oya, nta nubwo gusenga Imana ari ukuvuga. Ushobora kuyisenga utavuga. Twabonye ko gusenga ari ukuramya Imana. Iyi Mana igomba kuba ari ikintu cy'agaciro mu buzima bwawe. Haleluya. Iyi Mana mbere y'uko uyisenga
ugomba kubanza ukayimenya. Iyi Mana isengwa yaremye ijuru n'isi, ni Imana ikwiriye icyubahiro cyinshi, ni Imana yera cyane, ni Imana ngari, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana ishobora byose, ni Imana itagira ikintu na kimwe inanirwa, kandi iyi Mana ni umwuka. Reka dusome rya jambo Pawulo yandikiye itorero rya Efeso, aho yari ari kubabwira ku ntwaro bakwiriye gukoresha barwana muri ubu buzima bwo kubaha Imana. Impamvu dukeneye kumenya uko Imana isengwa ni uko abantu benshi barasenga pe, ariko bagasenga mu buryo butandukanye, ariko wareba impinduka z'amasengesho bakora ntuzibone. Kandi uku gusenga tuvuga iyo kwakozwe neza kuba gukora ibintu bikomeye cyane. Yesu Kristo niwe wabwiye abigishwa be ngo ibi ngibi kuki twe twabinaniwe. Ni umuntu bari bazanye ni abigishwa ngo bamukize, wari urwaye abadayimoni, ngo baramunanirwa. Yesu ahingutse, umusaza aramubwira ati nazanye umwana wanjye wari urwaye kugira ngo abigishwa bawe bamukize, birabananira. Ngo nawe niwe ubishobora rwose umunkirize. Yesu aramubwira ati ugize uti niba mbishobora. Hari abantu bashidikanya ku bubasha bw'Imana, ugasanga umuntu arasenga ariko akavuga ati Mana rwose ibi bintu rwose niba wabishobora, niba byagenda gutya. Rimwe na rimwe akamubwira ati ndabona byarakunaniye, basi uzangenzereze gutya. Nakwatse miliyoni, ndabona warayibuze, byibura bunyihereye 100,000. Ugishidikanya ku Mana, amasengesho yawe nta kintu yamara. Yesu yabwiye abigishwa bamaze gukiza uwo mwana, arababwira ngo ibi ngibi bishobokera umuntu wasenze yiyirije ubusa kandi afite kwizera. Imana idufashe. Kadusome Abefeso ibice 6 umurongo wa 18. Haravuze ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose. Amen. Ahangaha Pawulo yari ari kubigisha uko bakwiriye gusenga. Yaramaze kuvuga ibijyanye n'intwaro z'umwuka umukristo wese akwiriye kurwanisha, akwiriye kuba afite. Bivuze ngo umuntu, twavuze uburyo ki Imana ishobora byose, ariko Imana mu miterere yayo ni uko Imana ari umwuka. Yesu yabwiye umusamariyakazi amusanze ku musozi, ariko umwirataho amubwira ko i Samariya bafite umusozi sogokuruza wabo Aburahamu yajyaga asengeraho Imana. Yesu aramubwira ati mugore nyizera, ati igihe kigiye kugera ngo ubwo abasenga data batazaba bakimusengera mu misozi no mu nsengero, ahubwo bakwiriye kumusengera mu kuri no mu mwuka. Bivuze ngo iyo ushatse gusenga Imana ukeneye kuyibona, ntabwo uyisengera ku musozi cyangwa se mu nzu cyangwa hehe, ahubwo bisaba ko uyisengera mu mwuka ndetse no mu kuri. Mbibutse yuko ukuri ni Yesu Kristo. Bivuga ngo ugomba kuba uri muri Yesu kugira ngo usenge Imana ikumve. Haleluya. Kandi ugomba kuba uri no mu mwuka kugira ngo usenge Imana mubashe gukominikana. Kuba muri Yesu ukaba no mu mwuka bituma usenga Imana ikumva, kandi icyo gihe bituma Imana nivuga ivugana nawe mu masengesho nawe ubasha kumva. Rero dukwiriye gusobanukirwa neza uburyo dukwiriye gusengamo iyi Mana. Iyi Mana ni umwuka, iyi Mana irera. Iyi Mana mbere y'uko utekereza kujya imbere yayo, banza wibaze ngo njyewe njye imbere yayo ndi muntu ki? Ijambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa 2 ibice 2 umurongo wa 19 hari amagambo avuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Ariko usanga umuntu ava gusambana akerukira mu rusengero cyangwa ahandi hantu ngo agiye gusenga. Ariko iri jambo riravuze ngo Uwiteka azabe, aza abantu bamusenga batamuryarya. Ntabwo arinda kubwirwa iby'abantu, ahubwo arabazi, arabasobanukiwe. Wowe uvuga ko ugiye gusenga uri muntu ki? Ku murongo waho 21 hakavuga ngo nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro, cyejejwe, kigirira nyiracyo umumaro, kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Amen. None se mwene data, wowe ushaka gusenga Imana kugira ngo ikumve, uratunganye? Uri igikoresho Imana ireba ikishima? Uri igikoresho cyabashe gukoreshwa imirimo y'icyubahiro? Uri
umuntu Imana yareba ikishimira? Ngo iki gikoresho umuntu niyiyeza akamera nk'igikoresho kizima cyejejwe, ngo azaba abaye igikoresho cyabasha gukoreshwa iby'icyubahiro, ngo kigirira nyiracyo umumaro. Bivuga ngo ni ba bantu Imana ireba ikabishimira, yarangiza ikabirata, yarangiza ikabakoresha. Hari abantu bifuza gukoreshwa n'Imana ariko badakiranuka, atari ibikoresho bizima, ugasanga bameze nk'ingoroji. Ugasanga abantu bigeze kugirana n'Imana ibihe byiza, baba bejejwe, Imana irabakoresha, igihe kiragera barongera barandura, ntibamenya ko banduye ngo biyeze bitunganye, barakomeza bitwara nyine nk'abantu bari aho, rimwe na rimwe bakayobya abantu kandi ari abanyabyaha, abandi bakabayoberaho. Bibiliya iravuga ngo ukiranuka niwe mukiranutsi. Ntimukayobe, nubona umuntu akora imirimo yo gukiranirwa, ujye uvuga uti uyu muntu ntabwo ari umukiranutsi kandi ntabwo ari uwo kwizerwa. Pawulo yaravuze ngo bene abo ujye ubatera umugongo, ngo bazaba bafite ishusho yo kwera, ngo ariko bahakana imbaraga zako. Bivuze ngo imbere inyuma bazaba bagaragara nk'abantu b'Imana, nk'abo kwizerwa, nk'abantu bo kwigirwaho, ngo ariko nubakurikirana, nukurikirana imirimo yabo, uzasanga imbaraga zo kwera zitari muri bo imbere. Yesu yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Abo ngabo ujye ubatera umugongo, ntukabigireho, ntukabakurikire. Ni iki gituma muhora mwitotomba ngo urabona ngo runaka akora ibi, wamubonyeho amafuti, wamubonyeho imirimo yo gukiranirwa? Nareke kugusitaza, mutera umugongo, ubane n'abantu bagufasha kubaka iby'ubugingo. Umuntu utakubaka mu bugingo uramukurikirana mwiki? Tugaruke, twasomye ijambo Pawulo yandikiye Abefeso, riravuze ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Yesu yaravuze ngo nimuba muri nge, amagambo yanjye akaba muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Umuntu usenga yakagombye kuba ari umuntu mbere na mbere uri muri Yesu, amagambo ya Yesu akaba ari muri we. Agomba kuba ari umuntu wejejwe, utunganyijwe. Ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka nabanze. Ariko usanga umuntu apfa kujya imbere y'Imana uko ashaka, ni umujura, ni umwambuzi, ni umubeshyi, irari ryaramumaze, ni umunyabyaha, arishushanya nawe abyiziho, ariko ari kujya imbere y'Imana. Biravuze ngo uyu muntu nta nubwo asobanukiwe iyi Mana asenga. Nababwiye ngo niba utazi inzira wasanga mu Imana, bivuze ngo iyo Mana ntabwo uzahura nayo. Niba uri kuyishaka mu buryo idashakwamo, iyi Mana ntabwo muzahura. Reka mbiburire ibanga, ijambo ry'Imana riravuga ngo gusenga k'umunyabyaha ni ikizira k'Uwiteka. Imana yigeze kuvuga ngo kubera ko mwaniniye ntimunyumve ngo mwumve imiburo yanjye, nanjye nzanga kubumva nimunsenga. Mu migani bakavuga ngo nzabakina ku mubyimba, icyo mwatinyaga kibagezeho, muzanyambaza ntabwo nzabumva. None se bene data, muragira ngo bigende bite? Nimureke duhindure uburyo ki dusenga mu Imana. Uburyo bwo gusenga ntabwo turabwinjiramo. Uyu munsi twari tuvuze ngo wowe usenga urinde, uri muntu ki ukeneye gusenga? Iyi Mana usenga urayisobanukiwe? Iyi Mana irera, abayisenga bagomba kuba ari abantu bejejwe. Dushoreje kuri iri jambo tuvuga ngo wowe ukeneye gusenga Imana ikakumva, wowe ukeneye kuyibwira ikakumva, banza wisuzume, banza urebe kuri muri Yesu. Kuba muri Yesu ni ukuba umwigishwa wa Yesu, ukitondera ijambo ryose yategetse, kuko yaravuze ngo nimuba muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Banza urebe niba utunganye ubone gusenga Imana. Mwibuke ko Yesu ubwe yivugiye ngo nugera no ku rusengero ugiye gutamba igitambo, ukibuka yuko hari umuntu mufite icyo mupfa, banza urambike icyo gitambo hasi, usubire inyuma, ugende wikiranure n'uwo muntu, noneho ubone kuza gutamba igitambo, nibwo kizemerwa. Ariko abantu bari gutambira ibitambo hejuru y'ubugome, hejuru y'ibyaha, bakibwira ngo ubwo twabonetse mu rusengero uriya yatwumvise. Oya, ntimuyobe, nimureke tugarukire Imana, nayo izatugarukira. Turashoje rero, ndabashimiye. Nimureke dusenga Imana mu buryo ikwiriye gusengwamo, Imana izatwumva kandi izatugirira neza. Imana ibahe umugisha. Turashoje, reka mbibutse wowe utarakora subscribe kugira ngo uyikore. Ibiganiro byose tuzajya tukora tunyuza kuri uru rubuga uzajya ubikurikirana mu ba mbere. Ako kazogera ubonaho nako ugakandeho, kandi nujya ufashwa, ijambo ryagufashije ushobora kurisangiza abandi, cyangwa se wumva hari icyo kwakosora, cyangwa se ari inama, cyangwa se igitekerezo cyo kutwunganira, watwandikira kuri
kuri komenti cyangwa se ukanyuza no kuri WhatsApp. Nimero yanjye niyo ngiyo ubona kuri screen. Imana ibahe umugisha kandi Imana yumve gusenga kwanyu mwese. Shalom shalom.